Iteka ryose uzahora uri umwami, ingoma yawe ntabwo izahanguka, kuko ari wowe mukiza w'abantu bo mu isi. Kuva kera kose Yesu wahozeho, nubwo waje mu isi ukabambwa i Karuvariyo, mwamuhoraho koko warazutse. Iteka ryose uhora uri umwami, ingoma yawe ntabwo izahanguka, kuko ari wowe mukiza w'abantu bo mu isi. Kuva kera kose Yesu wahozeho, nubwo waje mu isi ukabambwa i Karuvariyo, mwamuhoraho koko warazutse. Nzahora mwami ngushimira ko wankuye kure mu mwijima, ubwo wari ku musaraba uti byose birarangiye. Mwami ndagukunda, Yesu urabikwiriye, gushimwa gupfukamirwa, icyubahiro cyose kibi cyawe. Amahanga yose azakoranira imbere yawe, mwami wanjye ubwo uzagaruka mu bicu kutujyana, uzaba wambaye ubwiza bw'inkovu zawe, mu biganza, mu birenge, mu mutwe no mu rubavu. Itorero nirikubona rizaririmba riti gushimwa gupfukamirwa, icyubahiro cyose kibi cyawe, icyubahiro cyose kibi cyawe. Umwijima wari ukwiye amahanga, kuko yuzuwemo no gukiranirwa, bari batuye kure y'amasezerano. No ku mwami Yesu araducungura, abanyamahanga tubona umucyo w'iteka uva kuri Yesu umukiza wacu. Umwijima wari ukwiye amahanga, kuko yuzuwemo no gukiranirwa, bari batuye kure y'amasezerano. No ku mwami Yesu araducungura, abanyamahanga tubona umucyo w'iteka uva kuri Yesu umukiza wacu. Nzahora mwami ngushimira ko wankuye kure mu mwijima, ubwo wari ku musaraba uti byose birarangiye. Mwami ndagukunda, Yesu urabikwiriye, gushimwa gupfukamirwa, icyubahiro cyose kibi cyawe. Amahanga yose azakoranira. imbere yawe. Mwami wanjye Yesu, ubwo uzagaruka mu bicu kutujyana, uzaba wambaye ubwiza bw'inkovu zawe, mu biganza, mu birenge, mu mutwe no mu rubavu. Itorero niri kubona rizaririmba riti gushimwa, gupfukamirwa, icyubahiro cyose kibi cyawe, icyubahiro cyose kibi cyawe. Dukumbuye Mwami gusangira nawe, kuko ariko Mwami wadusezeranije ko tuzasangira nawe mu bwami kwa Data. Amasezerano yawe ntahinduka, hari Pasika nshya mu bwami kwa Data, twicaranye nawe kandi dusangira. Dukumbuye Mwami gusangira nawe, kuko ariko Mwami wadusezeranije ko tuzasangira nawe mu bwami kwa Data. Amasezerano yawe ntahinduka, hari Pasika nshya mu bwami kwa Data, twicaranye nawe kandi dusangira. Nzahora Mwami ngushimira ko wankuye kure mu mwijima, ubwo wari ku musaraba, uti byose birarangiye. Mwami ndagukunda, Yesu urabikwiriye, gushimwa, gupfukamirwa, icyubahiro cyose kibi cyawe. Amahanga yose azakoranira imbere yawe. Mwami wanjye, ubwo uzagaruka mu bicu kutujyana, uzaba wambaye ubwiza bw'inkovu zawe, mu biganza, mu birenge, mu mutwe no mu rubavu. Itorero niri kubona rizaririmba riti gushimwa, gupfukamirwa, icyubahiro cyose kibi cyawe, icyubahiro cyose kibi cyawe. Mwami ndagukunda, Yesu urabikwiriye, gushimwa, gupfukamirwa, icyubahiro cyose kibi cyawe, icyubahiro cyose kibi cyawe.